ari gutya bagize hano kuri rompuwe n'ukuntu hari hameze imbere hakiri wa mugore umena amazi na jardin n'ibiki abantu baza kuyifotoreza, wowe urabona ibyiza ari ibihe? Jya hasi muri comment tubwire, ubundi tukomeze tuganire. Dutemberane na Today 250 nkuko mumaze kugenda mubimenyera. Ahantu turi rero uyu munsi ngira ngo muri kuhabona ni hamwe mu hantu hashyashya kandi hagezweho cyane mu mujyi wa Kigali. Ushobora kuba utari wahanyura muri iyi minsi kuva bahagira gutya, ushaka ko wari umaze igihe wenda utanahari, utari ni Kigali cyangwa utari mu Rwanda, utaramenya ko habaye gutya. Rero twahisemo kuhabatembereza uyu munsi, twari babwiye ko tugenda tubereka nyine ahantu hadasanzwe, ahantu ubona hihariye, afite umwihariko, by'umwihariko mu mujyi wa Kigali no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Sasa nawe nimba ufite business yawe, nimba ufite igikorwa remezo, nimba ufite imodoka runaka cyangwa ikindi kintu ubona gifite umwihariko gitandukanye n'iby'abandi bose, duhamagare tukinyuze kuri kamera za Today 250. Abanyarwanda n'abandi bose bakurikira Today 250 bamenye ibyari byo, bamenye wagwan. Ahantu habereke fresh Wilson, habereke neza kuri Convention Center. Aha hantu uhaheruka hari rompuwe itandukanye nuko hameze ubu ngubu. Niyo mpamvu twahisemo kuza kuhabereka uko hasigaye hameze ubu ngubu. Aha murahibuka neza cyane, hahoze hari rompuwe nini, yari iriho umugore umena amazi, niko babyitaga umugore umena amazi. Abantu bazaga kuyifotoreza, habaye ubukwe, bakoze ibirori bigiye bitandukanye. Ngira ngo mwese murabyibuka ukuntu hari hameze. Ubu ngubu rero muri rwa rugendo nyine rw'umujyi wa Kigali, ibintu bari kugenda babishyira ku rundi rwego, ahantu hagiye hatandukanye umujyi bari kuwushyira ku rwego mpuzamahanga. Ahantu hagiye hatandukanye umujyi wa Kigali hagenda harimbishwa, hashyirwa imitako n'ibikorwa remezo bigiye bitandukanye. Ngira ngo ubu ngubu ni gutya hasigaye hameze hano kuri rompuwe. Nimba utaruherutse i Kigali, nyaboneka kuri Convention Center rompuwe yaho ni gutya isigaye imeze. Wa mugore umena amazi na ya jardin barahamukuye. Sasa gutya uko bimeze gutya, kuhubaka gutya bishobora kugira impamvu nyinshi. Ntabwo turamenya ngo ni ukubera iki bahisemo gukuramo ya rompuwe y'umugore umena amazi, gukuramo jardin bagashyiraho amapave n'utu tubuye tumeze neza cyane gutya. Ariko ubundi urebye neza, mvuze ko hano hantu hashobora kujya habera amaserukiramuco n'ibindi bikorwa bitandukanye bihuriza hamwe abantu benshi. Ntabwo naba nibeshye, ntabwo naba ngiye kure cyane y'ukuri, nubwo ba nyir'ubwite batarabivuga. Ba nyir'ubwite ntabwo bari babivuga, ubwo ni ukuvuga ngo ni ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali. Nabo turabashaka, tuzabashaka, niba tubwira impamvu bahisemo kubigira gutya, nabwo tuzongera tuze tubabwira tuti impamvu hano habaye gutya ni ukubera gahunda izi n'izi, cyangwa ni ukubera ko babonye ari byo bijyanye n'ishusho y'umujyi n'izindi mpamvu zigiye zitandukanye. Na cyane ko mu mujyi rwagati murabizi ko hari indi rompuwe nayo imena amazi, ifite na jardin n'ibiki. Ntabwo rero byari itegeko ko na hano naho haba rompuwe imena amazi na jardin n'ibiki. Why not hataguma gutya se, hakaba ari ahantu hazajya habera amafestivale cyangwa amahuriro agiye atandukanye. Ngira ngo kugeza ubu ngubu kuva bahubaka gutya, igikorwa cyahabereye gikomeye ni irushanwa rya Tour du Rwanda. Aha niho hasorejwe etape ya nyuma ya Tour du Rwanda. Ngira ngo mwabonaga ko ari ibintu bisa neza cyane, mwabonaga ko nyine ahantu hameze neza, haberanye n'ibintu by'amafestival cyangwa ibintu by'ibirori. Na cyane ko hano hantu tuvuge habereye nk'ikirori cyangwa ikindi gikorwa gihuriza hamwe abantu benshi. Uyu muhanda ubereke neza Wilson. Uyu muhanda birashoboka ko bawufunga bakawudeviya, noneho aho kugira ngo izi modoka zinyure hano, hari inzira iri munsi y'iyo nyubako muri kubona, hari undi muhanda uri munsi yawo zishobora kujya zinyuraho zigatunguka hirya, zitiriwe ziza gucrossinga hano. So urumva ibyo ariko niko tubitekereza, ntabwo ba nyir'ubwite cyangwa abayobozi bari bagira icyo babitubwiraho. So niko tubitekereza. Urumva rero hano habereye nka festival, birashoboka ko uyu muhanda bashobora kuwufunga, imodoka zikajya zideviya zigaca hirya, ubundi hano hakaba ari ahantu nyine hisanzuye meze fresh. Hano akaba ari ahantu hisanzuye abantu bashobora gukorera
ibintu bigiye bitandukanye, abaza kwifotoza, abaza kugira gute no gutembera n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye. So rero wowe utaherukaga mu mujyi wa Kigali, wowe utaherukaga hano kuri convention by'umwihariko, ngira ngo uri kubibona nubwo ariko hakoze gutya, uyu muhanda wo hagati wo urimo iriya kaburimbo yo hagati ihita ikomereza hirya kuri convention, yo iracyahari n'ubundi irimo, ariko ntabwo ikoreshwa kuko murabizi kuri uyu muhanda hariya kuri convention n'ubundi ntabwo uriya muhanda waho ari nyabagendwa, ni umuhanda ukoreshwa n'abantu bari kugenda n'amaguru, nta modoka zihanyura n'ubusanzwe. So rero niba utaherukaga i Kigali, twagombaga kukwereka ukuntu ibintu byabaye, tugenda tukwereka n'ibindi byinshi n'ahandi hantu henshi yagiye hatandukanye, tugutembereza nyine, dore ko nibyo twiyemeje kubatembereza. Nidutemberane mu minsi mike turimo kubipanga ku buryo no mu ntara turatangira kuhagera, mugende mutwereka udushya dutandukanye, turi muri ibyo bice by'aho mutuye, ahantu hari umwihariko, ahantu hafite amateka runaka n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye, mu rwego rwo kugira ngo nyine tubatembereze u Rwanda, tubereke uburyo u Rwanda ari igihugu cyiza, ukuntu i Kigali haryoshye, ukuntu mu Rwanda hameze neza. So ngayo nguko rero ya rompo y'umugore umena amazi, ebana nugaruka i Kigali uzamenye ko itagihari, ya rompo ntabwo igihari, dore ni gutya hasigaye hameze. Yes, ngayo nguko dutemberane y'uyu munsi rero twagombaga kubazana hano hantu. Ngira ngo urabona ko n'abantu benshi barahari, so bereke, urabona abantu benshi baraza bakiyicarira bakaganira, bakisomera ibitabo, bakaruhuka mu mutwe n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Urabona ko ari ahantu vraiment hagezweho kandi hari ku rwego mpuzamahanga. Nimvuga ku rwego mpuzamahanga ubyumve, kubera ko mu bihugu byateye imbere niho usanga bafite ama espace aba ari free nka gutya, haba habera ibintu bigiye bitandukanye, amaserukiramuco, ama expo runaka, amanama n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Gusa mo hariya hagati nk'uko mubibona nyine ntago bari bahasoza neza, hari ari amapave yose bagomba kuyasasamo neza, ari amakaro yose hakamera neza cyane, hakaringanira, ubundi tugakomeza tukaryoherwa na Kigali yacu. Kigali yacu iri kugenda iba uburyohe my friend, ibintu biri kugenda bijya ku rundi rwego. Mu minsi iri imbere araba ari umujyi w'ubukerarugendo, araba ari umujyi uri touristique usurwa na ba mukerarugendo benshi. Ibi bintu bikurura abantu, ari umuntu ubibona wakumva nyine ngo ni ibintu bidafite icyo bimaze cyangwa se kurimbisha. Ibi bikurura abantu, bikurura ba mukerarugendo, ibi bikurura abantu. Iyo umuntu tuvuga iyo umuntu acumbitsemo hariya muri convention muri Radisson Blu, akabona hano hari espace ingana gutya iri free, ashobora kuza akiyicarira hano ari kuruhuka, ari gufata akayaga, nubwo namo hariya naho ari heza, ariko why not? Ariko ushaka no kureba n'abantu benshi, ushaka no kwirebera movement y'ukuntu imodoka ziri gucrossinga, why not? Birashoboka. Ngayo nguko rero dutemberane y'uyu munsi, twagombaga kubereka ukuntu rompo ya hano kuri convention sigaye imeze hano mu mujyi wa Kigali Kacyiru. Hahoze hari ikirompo wenyine. Jyaho muri comment rero ikintu nshaka, aho hasi muri comment hajye utubwire ari gutya hameze n'ukuntu hari hameze mbere, wowe urabona ibyiza ari ibihe? Uko hari hameze mbere, ngira ngo muri kubibona kuri ayo mashusho, uko hari hameze mbere nuko hameze ubu ngubu, kuri wowe urabona ibyiza ari ibihe? Ntabwo ari ibigamije gupfobya abakoze aka kazi cyangwa bazanye iki gitekerezo, ni mu rwego rwo kuganira, nyine tuganire, tubikomanteho. Why not? Tugomba kuganira bisanzwe, ukatubwira ibitekerezo byawe ari gutya bagize hano kuri iyi rompuwe, n'ukuntu hari hameze mbere hakiri wa mugore umena amazi na jardin n'ibiki abantu baza kuyifotoreza. Wowe urabona ibyiza ari ibihe? Jyaho hasi muri comment utubwire, ubundi dukomeze tuganire. Ngira ngo muri siporo murabizi ko ku munsi wa Car Free Day hano rwose abahuzuye abantu benshi baba bari kuhakorera siporo, abantu bagiye batandukanye, ni ibisanzwe ibyo ngibyo byo n'ubundi hari hasanzwe habera siporo. So ubu ngubu noneho byagiye ku rundi rwego, kuko urabona ahantu hose habaye flat, hose hararinganiye, ku buryo hano hose abahuzuye abantu nyine bari gukora siporo n'ibindi bigiye bitandukanye. Tubwira aho hasi muri comment uko hari hameze mbere nuko hameze ubu ngubu, wowe urabona ibyiza ari ibihe?
uri kubona aho bisa neza, aho umujyi warimbishijwe neza ni ibihe? Ni ubu ngubu hameze gutya cyangwa ni kera hakiri wa mugore umena amazi? Jya hasi muri comment utubwire. Njye nitwa Iva Eritier, kuri kamera Wilson aba yabikurikiranye neza cyane. Ubundi twitwa Today 250, dutemberane.